Yesu ashimwe bene data. Tugeze mu mwanya mwiza dukunda, umwanya w'ijambo ry'Imana. Ni umwanya tumenyereye, ni umwanya twishimira, kandi ni umwanya ukomeye. Ni umwanya ukomeye kuko ijambo ry'Imana rirakomeye. Ijambo ry'Imana ni ryiza, ijambo ry'Imana ni ryo rituyobora. Turarikunda. Turarikunda. Nejejwe n'Imana mu mutima wanjye. Uyu munsi ndumva nezerewe cyane, ndumva mfite amashimwe muri njye, ndumva nguwe neza. Nejejwe kandi no kuvugira Imana, nabyo ni ibyo gushimira Imana kuko uyu murimo ni uwo gushimira Imana, uyu muhamagaro ni uwo gushimira Imana, gutoranywa, guhamagarwa n'Imana kugira ngo uvugire nibyo kubakwa. Nibyo kubakwa, mbishimira Imana cyane. Ndumva nezerewe, nejejwe no kugabura iby'Imana. Ariko mbere yo kubyinjiramo, reka tubanze dusenga Imana. Mana, turagushima kuko umwanya mwiza utugejejemo. Uyu ni umwanya ukomeye, umwanya wo kumva ijambo ryawe. Mwami, ni umwanya duha agaciro. Ni umwanya duha agaciro kuko uba ugiye kuvuga, ugiye kutubwira icyo waduhamagariye, kuko ntabwo ujya uhamagarira abana bawe ubusa. Uba waduhamagaye Mana ngo tuze duterane nawe, tukubwire ibyacu kandi nawe utubwire ibyawe. Twavuze rero, twavuze byinshi, twagushimye, twaguhimbaje, twakubwiye ibyo dukeneye nk'umubyeyi kandi wabyumvise. Mana, igihe kirageze nako ngo dutege amatwi ijwi ryawe. Duciye bugufi rero imbere yawe Mana, kugira ngo uvuge natwe twumve, kandi nitwumva twumvire. Mana, uyu munsi nitwumva ijwi ryawe, uturinde kwinangira imitima ahubwo uduhe kumvira, kugira ngo ubushake bwari bwo bukoreka. Urakoze rero, nciye bugufi imbere yawe Mana, ntaba ari njyewe ahubwo izina ryawe ryo rishyirwa hejuru. Ngwino rero tuvugishe, ngwino uvugane natwe, imitima yacu turayikweguriye, byose tubisabye mu izina rya Yesu. Amina. Amina. Ndanezerewe mu mutima wanjye rero, kubwo kubana namwe bene data. Ni umugisha, ni umugisha ukomeye kubana namwe mu nzu y'Imana. Twagize n'undi mugisha ukomeye wo kugira ngo n'abari kure bajye bumva ubutumwa bwiza, n'abo tutabanye hano mu nzu y'Imana bajye bakurikirana ubutumwa bwiza. Imana ishyiraho ubundi buryo, ishyiraho tekinoloji, burya ni uburyo bwiza Imana yashyizeho kugira ngo abayikunda bayubahishe babukoresha. Nubwo Satani ajyanyijemo n'agakora ibindi, ariko dushima Imana nk'abana b'Imana, nk'abakozi b'Imana, ko wabaye umuyoboro mwiza kugira ngo tujye tugabura iby'Imana. Ubwo rero ndabaha karibu n'abazakurikira ijambo ry'Imana kuri Kwizera Yesu TV rwose. Imana ijye ibaha umugisha, Imana ijye ibagirira neza, kubwo gukunda ijambo ry'Imana, kubwo kurikurikira, kubwo kuriha agaciro, kubwo gushyira mu bikorwa icyo Imana ivuga, icyo Imana isaba. Ibyo rwose Imana ijye ibibahera umugisha. Ndanezerewe rero uyu munsi ku buryo budasanzwe. Ndumva mbere yo kuvuga ubutumwa ngiye kubanza kuririmba, kuko ndanyuzwe. Ndanyuzwe mu mutima wanjye, ndumva afite indirimbo muri njyewe nyinshi, indirimbo z'amashimwe. Ibyo nshima Imana ni byinshi. Ni byinshi bene data, kandi buri wese afite icyo yashima Umwami Yesu. Buri wese afite ishimwe. Ndanyuzwe rero mu mutima wanjye, ndanezerewe. Niyo mpamvu ngiye kuririmba indirimbo imwe nkunda, hanyuma namara kuyiririmba nkabona kubwiriza. Iyi ndirimbo ndayikunda cyane, ni indirimbo y'ijana na mirongo itanu n'enye mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Ni indirimbo yanjye, iranyubaka, nagira ngo mwene data nawe ikubake, kuko ndayikunda, ndayikunda cyane. Reka nyiririmbe kuko ndumva nezerewe. Ndabaririmbira ibyo wamfiriye, wankunze mfite ibyaha narararutse, wambonye miki Kristo, ukaza mwisuka mfira, wambonye miki Kristo, ukaza mwisuka mfira, yasize ingoma ye nuko aramanuka, baramusuzugura ntibamwemera, harindi nshuti nkawe se
yakunda bayihinyura harindi shuti nkawe se yakunda bayihinyura baramushingije bashashi imyambaro ngo hoziya nahirwa umwami kristo bukeye barahinduka bati nabambwe nabambwe bukeye barahinduka bati nabambwe nabambwe bafata umwami ubwo baramuhemura bakiza umwami uziba bamba kristo kugira ngo Yesu njye mushimira ibihe byose kuko yanyemeye nk'inshuti ye anyemera ntari nkwiriye aho yankuye ndahazi ahangejeje ndahabona nzavuga hose izina rye Imana ishimwe cyane reka tujye mu ijambo ry'Imana nahawe uyu munsi uyu munsi nahawe ijambo ry'Imana mu Bafilipi Abafilipi igice cya kane turahera ku murongo wa kane tugeze ku murongo wa cyenda niho tugiye kuganira mu minota mike rwose ariko ni ahantu heza ni ijambo ryiza nayikunze Abafilipi kane duhere ku murongo wa kane tugeze ku murongo wa cyenda reka tuhasome mu izina rya Yesu mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose yewe nongeye kubivuga nti mwishime ineza yanyu imenwe n'abantu bose umwami wacu ari bugufi ntimukagira icyo mwiganyira ahubwo ibyo mushaka byose bimenwe n'Imana mubisabiye mubyingingiye mushima nuko amahoro y'Imana hebuje rwose ayo umuntu yamenya azarindira imitima yanyu nibyo mwibwira muri Kristo Yesu ibisigaye bene data iby'ukuri byose ibyo kubahwa byose ibyo gukiranuka byose ibiboneye byose iby'igikundiro byose n'ibishimwa byose nihaba hariho ingeso nziza kandi hakabaho ishimwe abari byo mwibwira ibyo nabigishije ibyo nababwirije ibyo mwanyumvanye n'ibyo mwambonanye abari byo mukora nibwo Imana itanga amahoro izabana namwe amen uyu ni Paulo yandikira Abafilipi
Pawulo yari afite amatorero menshi. Pawulo yabwirije ubutumwa abantu benshi. Pawulo yarahuguye. Pawulo yatanze inama. Pawulo yakoreye Imana mu gihe gikwiriye n'ikidakwiriye. Pawulo yakoze umurimo ukomeye. Pawulo dukunda kumuvugaho. Pawulo Imana yaramutoranije imukura ahantu kure cyane, imukura mu byaha bikabije, aho yicaga ubwoko bw'Imana, aho yicaga bakurikiye Kristo. Imana irahamukura imugira umukozi wayo, imuhindurira izina ava kuri Sawuli imwita Pawulo. Imana igiduhindurira amazina bene data, Imana igidukura ahantu ikadushyira ahandi. Pawulo rero Imana yamugiriye neza, nawe arabizirikana, arabizirikana biha agaciro, aravuga ati uyu Yesu ikintu ankoreye ahantu nkuye nanjye ngiye kumukorera nivuye inyuma. Mwene data, ugitekereza aho Imana yagukuye, utekereze ibyo Imana yagukoreye, utekereje imigisha yose Imana igenda iguha, nawe ufata ingamba ukorera Imana wivuye inyuma. Nyamuna kuvuga ni Imana dukorera, Imana iduha amasezerano kandi ikayasohoza. Ariko bene data, nagira ngo mbasabe, nawe ujye wica utekereze uvuga uti Imana impa amasezerano kandi ikayasohoza, Imana impa imigisha, Imana igenda inteza intambwe, nanjye nari nkwiye kugirana nayo isezerano, nanjye nari nkwiye kugira icyo nyisezeranya. Bene data, reka natwe tujye tugira iyo dusezeranya Imana. Imana ishimwe. Tujye tugira iyo dusezeranya Imana. Ubwira Imana uti Imana, ubwo ngenje utya ukaba unkoreye iki, nanjye ndumva muri njye niyemeje kugukorera uko nzashobozwa kose. Imana niyemeje kugukorera, cyangwa se ndetse iki ndabizi ko nakikoraga kikakubabaza, ndabizi ko inzira nageragamo umwami utazikunda, ariko kubw'intambwe ugejeje kugakundinda, kubwo ikintu nkoreye, iki kintu nanjye nano ndakese urundo sinzongera gukora igisa nacyo. Ugagirira Imana isezerano, ukagira n'Imana isezerano kandi ukarisohoza. Imana ishimwe. Nabwiye Yesu nti Mwami Yesu, nuko aho nzajya hose nzakuvuga neza. Mena. Muri iryo sezerano Yesu nzakuvuga neza, igihe uzaba ukintije guhumeka, igihe nzaba nkiriho, aho nzajya hose Yesu nzakuvuga neza, kubera kuri mwiza Yesu. Ibyo narabimubwiye. Mukozi w'Imana, Miss yararirimbye aravuga ati ntabwo nzi iminsi nzamara ku isi, ntabwo nzi igihe nzavira muri uyu mubiri, ariko iminsi ishigaje ku isi naho yaba mike ntabwo izapfa ubusa, naho kandi yaba myinshi nabwo ntabwo izapfa ubusa. Iminsi yanjye ntabwo izapfa ubusa. Bene data, iminsi yacu ntigapfa ubusa. Iminsi tubayeho muri isi ntitukayipfusha ubusa. Tujye tuyibyaza umusaruro, dukore ibihesha Imana icyubahiro. Imana ishimwe. Hari imirimo myiza twaremewe tugomba gukora. Iminsi yose tugihumeka tujye gukora imirimo myiza, twe gupfusha iminsi ubusa. Bene data, Imana itugire neza. Pawulo ntabwo iminsi y'agakiza ke yayipfushije ubusa. Oya, Pawulo ari mu bantu bakoresheje iminsi ye neza, yaritanze. Pawulo yaritanze avuga ubutumwa, fungura amatorero, yakajya bagira inama, aho abashije kugerayo akahagera, aho atageze akandika. Inzandiko za Pawulo murazibona ko arizo ziri kudufasha. Imana idusobanurire, Imana itwigishe kudapfusha iminsi yacu ubusa. Imana iduha ubwenge, dufunguke amaso, twe gupfusha iminsi yacu ubusa, tuyikore bw'ibyiza. Ijambo ry'Imana ry'uyu munsi rero, aha ngaha nyine Pawulo yabwiraga Abafilipi akavuga ati mujye mwishima mu mwami wacu iminsi yose. Yewe nongeye kubivuga nti mwishime. Ijambo ryiza cyane, mwishime. Mujye mwishima, mujye munezerwa muri Yesu. Yavuze ngo mujye mwishimira mu mwami wacu iminsi yose. Kwishimira mu mwami Yesu, kwishimira agakiza twahawe,
kandi buri ikintu gishimisha abakristo nuko bafite umutima utabacira urubanza. Iyo nta mutima ugucira urubanza, iyo nta kibi kiba muri wowe, iyo utagambirira nabi, muri wowe hatarimo inzangano, muri wowe hatarimo amakimbirane, ukumva muri wowe harimo gukora ibyiza, muri wowe hari kugambirira neza, by'ukuri ntajya kuza kwishima. Imana idusobanurire ngo yewe nongeye kubivuga ntimwishime. Tugomba kwishimira muri Yesu, tukishimira imigisha duha, tukishimira intambwe agenda duteza. Ni byinshi njya nkunda kubivuga. Muri iyi si ni imvange nyine. Mu by'ukuri Pawulo arasaba kwishima hano nk'uko ijambo ry'Imana nyine ribitubwiye, ariko umwanzi w'abashaka kutubabaza, urumva ni ubugambo. Umwanzi washaka kutubabaza igihe cyose, Satani ashaka kutubabaza, ashaka kuzana intambara y'ibyo byose. Ariko hari kimwe cyo nabonye, Satani yashaka kumbabaza, mbona nyine yakamejeje ya n'iki. Hari kimwe cyo nabwiye umutima wanjye ko icyo gihe nzajya mpita ndeba ku migisha Yesu yampaye, kuko ibyo bikanga Satani. Iyo turi kureba ku migisha Yesu yaduhaye, tukareba ku migisha y'Imana, bituma tubwira Satani ngo nta jambo dufiteho. Tukishimira imigisha y'Imana, tukishima. Hari ibituma twishima birahari, ni byinshi. Mwene data, ibituma wishima birahari. Kubuhumeka, kubuvuga bikemera, icyo wagishimira Imana kandi kigatuma wishima. Hari indi migisha yo nyinshi Imana yaduhaye. Hari yaduhaye abana. Imana iduha, bamwe ibaha utuzi, abandi baha kwiga, abandi baha imiryango, abandi baha matorero meza yo kubamo, ukagira inshuti nziza mu bana, mufatanya muzenga nk'uko tubafite uko nguko. Ni ukuvuga ngo ibitushimisha birahari. Ariko nabonye ikintu gishimisha cyane ni ugukora neza. Gukora neza, ugakora ibikorwa by'urukundo, ugafasha abantu, ugafasha abababaye, atari ngombwa kubigira amatangazo. Wowe uhamanye n'umwuka w'Imana ko hari ibikorwa byiza urimo gukora, icyo kiranezeza. Icyo kiranezeza kumva ufite abantu benshi bavuga ngo Imana iguhe umugisha. Icyo ni ikintu gikomeye kandi bugira wo guha. Kumva abantu benshi hirya n'ino bavuga ngo Imana iguhe umugisha, icyo kintu ugiharanira. Yugwiza abantu bavuga ngo Imana iguhe umugisha, abo bantu ujye ubagwiza. Ni ukubakorera neza, kubabwira neza, kubagira inama, kubafasha mu bibazo, kubatabara. Ugwiza abantu bakuvuga neza, bakubwira ngo Imana iguhe umugisha. Nicyo kintu tukinje. Kugwiza abantu batubwira ngo Imana iduhe umugisha. Kubera ko Imana iraduha. Irabyumva pe. Iyo utabaye umuntu akavuga ngo Imana iguhe umugisha, Imana irawuguha. Imana itwigishe. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose, umwami wacu ari bugufi. Aho niho narishingiye ijambo ry'umunsi. Ineza yanyu imenywe n'abantu bose, umwami Yesu ari bugufi. Ibigaragaza kuza kwe byarabonetse. Indirimbo ivuga ngo umwami ageze ku irembo ari bugufi. Igaragaza kuza kwe byarabonetse. Hari igitero kivuga ngo ntihazabura intambara, nta n'ubwo amahoro azahora, ukeretse Yesu atsembyeho urupfu n'ibyaha. Ariko umwami Yesu ari bugufi. Pawulo akavuga ati ineza yanyu imenywe n'abantu bose, bishatse kuvuga ngo murwanye iruhande, mubane n'abantu bose amahoro, bantu bakubonemo ineza. Imana idufashe cyane ngo ntimukagire icyo mwiganyira, ahubwo ibyo mushaka byose bimenywe n'Imana, mubisabiye, mubyingingiye, mushima. Ijambo ry'Imana ribuza kwiganyira, ariko ritwemerera gusaba. Gusaba Imana ibyo dushaka. Ntitwiganyire ahubwo dusabe. Dusabe Imana ibyo dushaka, tuyinginge, tuyitakambire, kandi tubikore dushima. Dushima n'ibyo yatugejejeho. Tuyisabe n'ibindi, gusaba biremewe. Kugira ibyo gusaba Imana biremewe.
kwiganyira ntabwo byemewe imana idusobanurire ngo nuko amahoro y'imana hebuje rwose y'umuntu yamenya azarindira imitima yanyu n'ibyo mwibwira muri Kristo Yesu. Pawulo yari umugabo mwiza yifuriza abantu amahoro. Pawulo yifurizaga abantu amahoro. Pawulo yifurizaga amatorero amahoro. Pawulo yifurizaga abantu bose amahoro. Aho yagendaga anyura yatangaga amahoro. Icyatuma abantu nka Pawulo batanga amahoro ku isi bavuga iby'amahoro bifuriza abantu amahoro, icyaduha abantu nkabo, icyaduha abantu nkabo buzuye amahoro, buzuye amahoro, bagatanga amahoro. Imana idufashe. Nibisigaye bene data, iby'ukuri byose, ibyo kubahwa byose, ibyo gukiranuka byose, ibiboneye byose, iby'igikundiro byose, n'ibishimwa byose, nihaba hariho ingeso nziza kandi hakabaho ishimwe, aba ari byo mwibwira bintu byiza. Bene data, muri icyo mitima yacu habamo ibintu byiza: gutekereza neza, kwifuza neza, kugambirira neza, kwifuriza abandi ibyiza, kwifuza ibyiza. Mbese mu mitima yacu habeho ibyiza byo kubahwa, iby'igikundiro. Burya hari abantu rwose pe b'abanyamahoro, mureke tuba abanyamahoro. Nicyo Imana idushakaho, tuba abanyamahoro. Tuba abanyamahoro. Ibyubakwa, ibyo gukiranuka byose, ibiboneye, ibintu biri mu kuri, ibintu binyuze mu kuri, ibintu binyuze mu kuri, ibintu biciye mu mucyo, ibintu byiza, ibintu bitabangamye, ibintu bidakocamye, ibintu bidafifitse, ibintu bitarimo guhisha icya, ibintu bitarimo kubeshya, ibintu mbese bikeye, bigaragarira rwose ko bikeye. Ibyo ari byo twibwira mu mitima. Dutekereze neza, dutekereze ibyiza ku bandi atari ibibi, twifurize neza abandi atari ibibi, twishimire imigisha y'abandi. Imana idufashe cyane. Imana itugirire neza, dutekereze neza, imitima yacu igitekereza neza, irimo amahoro. Ngibyo ni Pawulo yari intangarugero. Pawulo yavugaga amagambo undi muntu wese atapfa kuvuga, undi muntu wese atapfa gutinyuka kwatura. Kuri uyu murongo wa cyenda, ibyo nabigishije, ibyo nababwirije, ibyo mwanyumvanye, n'ibyo mwambonanye, aba ari byo mukora. Harakomeye. Pawulo yari umuntu w'Imana. Pawulo yahindutse akorera Imana ari umunyakuri, ari umunyangeso nziza, aboneye, nta buryarya, adashyira igisitaza ku bandi, ari gutekereza umuntu utinyuka kuvuga ngo ibyo mwambonanye. Ntabwo natinyuka kubivuga. Ntabwo najya imbere y'abantu ngo nihandagaze ngo ibyo mwambonanye, uko mwambonye. Ni ibintu bikomeye. Ariko Pawulo yarahagararaga imbere y'abantu rwose akavuga ashize amanga ati ibyo nabigishije, ibyo nababwiye, ibyo mwanyumvanye, ibyo mwambonanye, ibyo ngibyo aba ari byo mukora. Pawulo yari umuntu w'Imana. Pawulo yari icyitegererezo. Si benshi mu bakozi b'Imana, si benshi mu bakomeye wahagarara imbere y'imbaga nyamwinshi ukavuga ngo ibyo mwanyumvanye n'ibyo mwambonanye aba ari byo mukora. Si benshi, ndabirahiye, si benshi. Iryo ni ijambo rikomeye. Pawulo yarakiranukaga. Hari naho yavuze ati rwose pe narwanye intambara nziza yo kwizera, nabihagazemo neza, icyo mpamya ntashidikanya nuko igisigaye mbikiye ikamba ry'ubugingo. Pawulo yahamyaga Yesu, Pawulo akavuga ubutumwa bwiza, Pawulo akihamya. Nta mutima umucira urubanza, akihamya. Akavuga ati ibyo mwanyumvanye, ibyo mwambonanye, aba ari byo mukora. Aratangaje. Aho hantu iyo mpasomye kuri Pawulo ntatekerezaho, ndavuga nti Pawulo yarakoze.
Pawulo yakoze ibyo gukiranuka, Pawulo yakoze ibyo kwihangana. Muri bakubushye nabwiye ko nta gisitaza yashyiraga imbere y'abantu. Yari afite abantu benshi yabwirije ubutumwa, yari afite abana benshi mu buryo bw'umwuka, yari afite ahantu henshi cyane yafungurira amatorero, ahantu henshi cyane yakoraga ingendo. Pawulo yabahaga amahema, akabifatanya n'umurimo w'Imana, akaboha amahema, akaba ariryo bimutunga, akaba ariho akura amafaranga y'ingendo, kugira ngo adashyira igisitaza imbere ya bene se, aho hantu harakomeye bene data. Ni nayo mpamvu yihamyaga ati, ibyo mwanyumvanye, ibyo mwambonanye namwe bari ko mukora, nta gisitaza yashyiraga imbere y'abantu. Ntawe yagendaga ngo abwire ngo nje kubabwira ubutumwa, ahasigaye namwe murantunga, murampa amatike, murampa ibyo kurya, muramfugikira, murampa minerivari y'abana banjye, nimwe mugomba kugishyurira inzu, nimwe mugomba gukora ibi ngibi, kubera ko njyewe nababwirije ubutumwa, nabagaburiye iby'umwuka, namwe murampa iby'umubiri. Pawulo ntabwo yavugaga gutyo. Nubwo hari aho byanditse mu ijambo ry'Imana ko abantu bagomba gutunga ari ubutumwa bwiza, ko intama zigomba kumenya abunge, ko hari aho byanditse. Ariko Pawulo mu gukiranuka kwe, mu kugendera mu murongo, mu kuba intangarugero, mu kuba inyangamugayo, nawe yigeze ashyira igisitaza imbere ya bene se. Avuga ngo ati, mbere yo kuzaho kubabwira ubutumwa mubanze mwishyura amatike. Pawulo ibyo ntabyavugaga. Cyase bavuge ngo ngiye kugusengera, ngiye gufata ibihe, ngiye kugera ku musozi ari kurishyura. Pawulo ntabyavugaga. Cyase bavuge ngo ngewe ngiye kuguhanurira, ngiye kukubwira ibyo Imana yavuze, ariko mbere yo kubikubwira urabanza unyishyure. Pawulo si uko yari ameze. Imana idufashe cyane. Imana itwigishe bene data. Pawulo nta gisitaza yashyiraga imbere ya bene se. Pawulo yavugaga ubutumwa yahawe n'Umwami Yesu Kristo. Pawulo yahamyaga Yesu igihe cyose. Pawulo yagenderaga mu murongo ugororotse. Pawulo yarihanganaga. Pawulo yasonzaga kwihangana, ntasabirize, kugira ngo adashyira umugayo ku murimo w'Imana. Icyo ndakimukundira cyane. Akemera kwihangana, akemera akaburara, ariko ntasakuze. Imana idufashe, ariko Imana ikamutabara, ariko Imana ikamushoboza. Ubu rero niyo mpamvu yahoraga yishimye, niyo mpamvu yabwiraga abantu kwishima, kubera ko nta kintu na kimwe cyamuciraga urubanza. Nta muntu n'umwe yumvaga ko yahemukiye. Burya iyo wahemukiye umuntu, kwishima kwawe biragoye, kubera ko umuntu wahemukiye, uwo muntu wababaje ahora muri wowe akubuza kwishima. Burya Imana idusobanurire. Pawulo nta muntu babaga bafitanye ibibazo. Ntawe. Niyo impaka zazaga rwose, Pawulo we yabigenzaga neza kandi akoro. Ndibuka hari n'uwo yasabiye imbabazi, bari bafunganywe. Pawulo yandikira Filemoni ati, ndakoherereje umwana wanjye, umufate neza. Niba hari n'ibyo yaguhemukiyeho, niba hari n'umwenda kurimo, njyewe nzawishyura, ariko mufate nka mwene se, kubera ko yarakijijwe. Ni umuntu bari bafunganywe muri gereza. Afunguye yandikira Filemoni ati, umufate neza, umwakire nka mwene se nk'umwana wawe, n'umwana wanjye mu buryo bw'umwuka. Niba hari n'ibyo kurimo, njyewe nzabikwishyura, ariko umufate neza. Ngiyo ishusho ya Pawulo. Yari umuntu mwiza cyane. Imana itwigishe gukora neza. Imana itwigishe gukora neza, bene data. Imana itwigishe uko tugenda. Akasubiye murongo wa cyenda. Ibyo nabigishije, ibyo nababwirije, ibyo mwanyumvanye, n'ibyo mwambonanye, aba ari byo mukora. Ni Pawulo navugaga. Ni Pawulo navugaga, n'ibyo yakoraga, n'ibyo yavugaga, n'uko yari ameze, n'ukwanga ubutumwa yavugaga, n'ibikorwa yakoraga byaramacingaga. Ntabwo ashaka kumutandukanya n'ubutumwa bwiza, ntabwo ashaka kumutandukanya n'ibyo avuga. Nukwa ngo ibyo yavugaga n'ibyo yakoraga byose byaragendanaga, byari mu murongo. Arangira avuga ati, nimubigenza mutyo rero, nibwo Imana itanga amahoro izabana namwe. Arashoje. Nibwo Imana itanga amahoro izabana namwe. Nimugenda neza, ineza yanyu ikamenywa n'abantu bose, mukabana n'abantu bose amahoro, mugatanga amahoro, mugakiranuka,
mukagambirira neza mugakora ibikorwa byiza Imana itanga amahoro izabana natwe bene data twigiye gukora neza twigiye kuvuga neza twigiye kwihangana twigiye kubara n'abantu bose amahoro nibwo Imana itanga amahoro izabana natwe dukeneye ko Imana itanga amahoro ibana natwe Imana ikaduha amahoro Imana ikaturinda Imana ikatugirira neza bene data Imana ibahumugisha ndabakunda iri ni ijambo ry'Imana Imana yampaye rwose Imana ishyire mu mitima yacu turangwe n'ibikorwa by'urukundo ineza yacu imwe n'abantu bose kugira ngo imitima yacu yemwe amahoro kugira ngo tujye twishima iteka kwishima twishime iteka Pawulo ati nimwishime mujye munezerwa munezerwa n'agakiza mwahawe mujye mwishima kuko umwami twiringiye ni umwami mwiza ni umwami udukunda ni umwami utwitaho Imana ibahe umugisha reka dusenge Mana turagushima kubwo ijambo ryiza utubwiye iri ni ijambo rikomeye ijambo risaba kwishima kandi wabo dukeneye kwishima Mana dukeneye kwishima dukeneye kunezerwa tukanezerwa n'agakiza mwami waduhaye tukanezerwa nuko turi amahoro tukanezerwa nuko twitaho tukanezerwa nuko turinda tukanezerwa n'ibyo duhagazemo Mana tukanezerwa n'ijambo ryawe tukanezerwa no gukora imirimo myiza tukanezerwa no kugambirira neza ineza tukamubona abantu bose Mana ubidushoboze mu gihe nk'iki ubidushoboze mu minsi nk'iyi mwami kubera ko turabikeneye uduha amahoro rero uduhe gutanga amahoro imitima yacu ibemo amahoro ibemo ibyishimo Mana kugira ngo tubihe abandi dutange ibyishimo dutange amahoro abantu bawe mwami ubwoko wiroheye mwami kugira ngo urusheho kunezerwa urakoze rero ngahe ijambo yerekeje ibintu n'ibitangaza icyubahiro cyose kibi cyawe byose tubisabye mu izina rya Yesu Amen.